yego long distance relationship urukundo rw'abantu batari hamwe ndarwemera ariko ndadoutinga yaguse ko bwije Fred hari abavuga bikaruha bagera mu gicuku ngo arashaka kumwopipayinga hari abakora iki ukabona yashyizeho za network za spy urumva ibyo byose ni ingaruka zo kuba utari kumwe n'uwo mukundana pass nibyo ngira ngo mu kinyarwanda twita umuranga ariko hari igihe umuntu ashobora kuguha pasi y'ikiwani bakavuga ati uyu mukobwa yarananiranye n'ubundi na wundi uzamushaka uriya muhungu utari hano hafi katumujugunyira iki kiwani